mubajene bapfanje ntabwo ndimo mubajene barimbuka ntabwo ndimo mubabimbwa ntabwo ndimo hari ibyakamwaje sindatabaro ariko sindamwa abagore bari hano hanze barimo daimoni birirwa bacunga bafite amafaranga none se mbabazi nimuza abakobwa ba mu mazo kodeshwa 500 bagera mu modoka meza batagira akazi ese mwibwira ko ibyo bishyura inzu babivana hehe nuza gukubita umugongo n'ubitanga wende wabarabinywera uramenye mwibwira ko babikura hehe abyuka mu gitondo acunga umugabo muri karitse wazamutse akavuga ati bambwiye ngahembwa miliyoni yes akora muri beneri hari anzavana y'inzu hanzavana yo gusuka buri kwezi hari hari posho akabarira umugabo wawe bien amuhiga bubi na bwiza wowe urabizi ko uracyagira makantu kirari uracyacumuzwa n'ijipo ngufi uracyafite ibintu bimeze igukubita imodoka ndugu yangu korari zakubona erega dufite abantu babaye ibigoryi kubera kugwiza ibisa nk'imigisha barahindukira ku bantu baremwe n'Imana bakajya gushaka ibintu byica abantu b'Imana ntago byashoboka ushobora kububesha abantu kucometsaho ariko ahantu ucomete namuri rurimo cunga neza ucomete hehe nitwa Rugaba Emmanuel esashimwe ndo mu papa wubatse bitu mudamu nagize n'umugisha umunsi twazanye reka musaba ahaguruke gusa umugore wanje nahaguruka abapepe itutu haleluya haleluya ukura umuntu muri puberi ukamuhindura ukamukarabya ukamusiga ukanamwambika Yesu we haleluya ikintu kinejeje buri ugiye mwivuga butumwa umugore wawe akaguherekeza abayemera ibyubamo kuko sinzi kuramutse umudiha yaguherekeza ngo ujye kubeshyera Imana kwicara kuko ushobora no gutangira kubwiriza ukumva aravuze ngitu yesu ashimwe Imana irananga ikura umuntu muri puberi ikamukarabya humura nawe ibyo urimo ni igihe gito yesu ashimwe twazanye rero amen murakoze nazanye na mwene data dukorana umurimo ni mushiki wanjye yitwa Theodette nawe reka abasuhuze ubona ko nanjye nararitse hari n'abandi dusengana twazanye Imana duhana umugisha dusengera rero mu itorero ryitwa Face Judas Church dutanira igikondo mushumba wanjye mushumba wanjye aramuzi yitwa Remerode Dacien ni mama wanjye mu mwuka yesu ashimwe haleluya duwo nguwo uriya mudamu Imana yaduhaye abana batatu ifite abahungu babiri n'umukobwa umwe w'igitangaza niko mvuga Imana ishimwe rero umutima wanjye uranezerewe mushumba Imana ibaho umugisha guhagarara hano ni iby'igiciro gikomeye sinabona uko mbivuga mu bintu bituma nizera cyane kurushaho iyo mpagaze hano ndavuga ngo nibitarabikora nzabikora byonyine guhagarara ni igitangaza kiruta ibindi byose nishingiye ku mateka n'inkomoka ahantu umuntu abava haleluya uhituva ngo iki ni igitangaza yesu ashimwe ubu nubwo twagira umujenerali mu muryango ninjye ukomeye uko njye menye ibizaba byose turabibwirwa yesu ashimwe rero nshimye Imana icyubahiro mugomba Imana ibahe umugisha pasiteri Ndatwa Imana ibahe umugisha haleluya ibi rero mbishimiye Imana mwambwira ko nzaza kuko njyewe sinkoreshwa na experience ntayo ngira ndi uw'ejo bundi ariko iyo nsenze kubera umwuka w'Imana arambwira ngo uvuge iki narasenze Imana imimpamba imibiryo nzana hano yesu ashimwe ngeze nahandi komeza imbwira ibindi haleluya rero mfite ibiryo byawe mu buzima busanzwe sinkunda kuvuga tutamenyeranye simbona n'ibyo nkubwira ariko iyo ngeze kuvuga iby'Imana bivuga uko biri yesu ashimwe nijoro nasenze pepe pepe numva simbi ntabwo nari nzi ikintu kiri bube hano
pastor atwigishije ngo gushaka imana harahirwa umuntu waje gushaka imana nasomye ijambo ryambwa ngo guhungira ku bantu nta mumaro bigira guhungira ku bakomeye nta mumaro bigira ariko guhungira ku Uwiteka kugira umumaro mwinshi cyane Yesu ashimwe ubu dufite abantu bafite ibibazo nk'ibyacu ariko bafite ahantu bagiye kubishakira bagiye gushaka ko byakemukira hari abandi barwaye bajya kwa muganga ariko twe natwe twarwaye tuza kurema abaganga twese biterwa naho ushakira ariko twadushakira ntushobora kwabura igisubizo ibidashoboka birashoboka ibitariho ikabirema ariko ugataha ubonye amen haleluya rero ndanezerewe cyane nijoro ndi gusenga Imana yaje namwe ngo uyu munsi ndaza gukora ibintu bikomeye none kuva turi kuwa kane kuva kuwa kabiri ijwi riranzengereza nahantu kumwe ngo sindi ubivuge ndi buze guceceka sinzi irya riryo ariko numvaga ijwi rivuga ngo genera ngo kandi ubivuge ubivuge ko abantu bose bareba ngo ubwire ma bishop ngo ngiye kumwereka abantu none ndasenga mbaza Imana Imana kubunda sanswe iyo uhagaze imbere abantu se n'ubumwereka abantu ijwi ryo ndamwe ngo hoya hari abantu nshaka kumwereka bamenye ko ndi Imana bivuze ngo mu bantu habama abantu Imana ijya yereka umuntu Yesu ashimwe hari igihe Mose yagendanye na Aaron na Miriam rimwe baratinyuka bavuga ibyaha Imana yarabwiye ati mwarengereye sibyo mwagize gute bamwe ndabakubita inkoni abandi bateze ibibembe kuko mwarengereye Yesu ashimwe ibyabaye ntimubizi rero hari igihe mu bantu habamo umuntu nimamvari n'umuntu ujya gutambuka twese tugahagarara agatambuka kandi nawe ari umuntu ariko ni umuntu mu bantu siko bimeze se wowe ukicwa na mbutiyaje ntarahura na mbutiyaje mu buzima bwe Yesu ashimwe ukajya ahantu bakavuga ngo telefone yawe nturi buyita haritabwiye wenyine uhita ujya mu mwuka uhita uvuga ngo hari ahantu tugera network yacu igakora iza abandi bose zikajya cinya urinzi Yesu ashimwe hari aho tugera tugahagarara haba hari abakonikoni haba hari abarangi bakaba ngo ariko hano hari network yahageze izindi zose ziceceke reka network izamuke irenga izindi haleluya haleluya kagira ahantu hari hatuye abarozi bakaba batuye umuntu waje gutura hano ntasanzwe amahitamo namwe nitwimuke kubera iki haje umuntu udasanzwe ariko we nimba ukimuka abarozi netwaka biracyaciriritse Imana ikongerere Imana ihimbaze nicaye hano Imana yambwiye amagambo abiri sindagira ku cyo yampaye ariko ndabivuga ko yabimbwiye imijambo iri muri Matayo umugore umwe w'umunyakanani kazi wasanze Yesu afite ikibazo ngo amukirize umwana Kristo aramubwira ngo ntabwo nafata ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa ariko uyu mugore amenya aho yageze amenya n'uwo yageze imbere Yesu ashimwe aramwe ati ndabyemera databuje ariko n'izo mbwa zitungwa n'ubuvungukira bumva kuri ayo meza yabashebuje uko wafata kose ntabwo uri butahamara masa ntabwo nzi icicuru urimo kuko yavuze abantu babiri ibyo kurya by'abana hari n'ibyimbwa ariko umugabo ati nubwo naba ndiyo ariko nanjye kuva nageze ahantu uri ngirirwa ubuntu nta umeno kubuvungukira bwawe ariko sinahamara masa Yesu aramuramwe ati wa mugore uranchotoye genda kwizera kwawe kuragukije ntabwo uri butahe amara masa nubwo satani yakongorera ngo nkwenkwenkwe umubwiye ati ntacyo ubuvungukira bwa Kristo bubasha kuntabara icyo yavuga cyose ngo nageze imbere yande ya data batubwiye kumushaka ntabaza ndagutaba haleluya kandi uyu mugabo waje gushaka ijwi rirongera rirambwira nicaye hari Eli y'umunsi azamuka umusozi yabwiye abahanuzi ba Baratu ni tuzamuka umusozi nk'uko ne bazamutse umusozi tujye ku musozi turebe Imana nyamana Yesu ashimwe bazamuka umusozi
arabwa ati no mugiye kubaka igicaniro cyane isashimwe musenge nanye ndaza gusenga imana iri busubirisha umuriro araba ariyo mana nyama reka ngubwire tuzamuka umusozi no bakazamuka umusozi sinitaye ku mubare w'abahanuzi ba ba sinitaye ku mbaraga z'abadayimoni zazamutse sinitaye ku mbaraga z'abakonikoni zazamutse sinitaye ku mbaraga za karande zazamutse ariko imana nyamana iraza kugaragara muri uyu mugoroba abahanuzi bari batwitwe turi 840 uyu mugabo umwe udukanga nituzamuke turebe biravuga ngo barasakuza bagera naho bagira gute bice bagura yesu ashimwe yari yarabacura atari ko imana ishobora kubisinziriye cyangwa yazerereye mwakongeye mukareba ko mwayikangura dufite imana itabara abantu iyo dusenze iratwumva wasenga rimwe aravuga ngo mana isumba byose yaremye ijuru n'isi uyu munsi ntabwo yavuze ngo ejo bizamenyekane ntabwo yavuze ngo mu cyumweru gitaha yaravuze ngo none aka kanya bimenyekane ko ari wowe mana umutima wanjye uri gusengesha isengesho rivuga ngo ndashaka kumenyekane none bimenyekane ko ari wowe mana ibyejo bibarabeje bimenyekane ari wowe mana uyu munsi ariko muzi ko muzi ubutabazi hari icyo ari byo bita urgence hari ubuvuzi busanzwe hari n'ubuvuzi bugize gute bwihutirwa siko twabyita mu kinyarwanda bwihutirwa yesu ashimwe rero umuntu ukeneye ubuvuzi bwihutirwa ntabwo ukeneye gutabarwa ejo ukeneye kuba n'imana nonaha none muri uyu mugoroba kuri iyi saha twicaye muzeriya yagira ibyago imana ikavuga ngo ni njye witeka imana nziyerekane cyangwa ninavuga ibyo abahanuzi bari kumukorera wese ibyabakoreye nimubizi yaravuze ati mwese uko mungana bamanukane batwike yesu ashimwe nawe iyo imana itagaragara sinzi uko iratuba tumwibuka imana ntigaragare mu izina rya yesu tujye gusoma ijambo ry'imana turaza gusoma ibyanditswe bitari byinshi soma umwanya mutoya ubundi dusenge yesu ashimwe imana igiye gukora igikomeye muri uyu mugoroba nako ijambo ryanjye naryise mutwa amagambo abanga imana igiye gukora igikomeye haleluya kandi iragikora vuba iragikora bidatinze amen ingoma za kabiri ibice ni 32 umurongo ni 22 mushumba twigishije kugira gute gushaka imana haleluya mana guha umugisha waje gushaka imana kaduhe 3:2 turaza kongera kureka duheraho nubwo turuza kongera kukahagaruka 3:22 ugeze kuri 23 usome gake gake tugendane dusome ingoma za kabiri ibice 32 ku murongo wa 20 ibi nibyo bituma umwami Hezekiya ibyo bituma umwami Hezekiya n'umuhanuzi Yesaya mwene Amosi basenga batakambira iyo mu ijuru tuvuze ngo iki ibyo bituma bivuze ngo hari ibintu bihari yesu ashimwe biteye Hezekiya n'umuhanuzi kugira gute gusenga no gutakambira iyo mu ijuru harimo ibintu bibiri gusenga please gutakamba ni uko Uwiteka yohereza marayika atsemba abagabo bakomeye bose b'intwari n'abatware n'abagabo bari mu ngerero z'umwami wa Ashuri maze asubira mu gihugu cye akozwe n'isoni nuko ageze mu ngoro y'imana ye abo yibyariye bamwicishirizamo inkota amen
Uko niko Uwiteka yakijije Hezekiya n'abaturage b'i Yerusalemu amaboko ya Senekarebu umwami wa Ashuri n'amaboko y'abandi bose maze abarinda impande zose. 23 Nuko benshi bazanira Uwiteka amaturo y'i Yerusalemu na Hezekiya umwami w'Abayuda bamutura ibintu by'igiciro cyinshi bituma yogezwa imbere y'amahanga yose uhereye icyo gihe. Amen. Dukomere Imana amashyi menshi. Jambo ry'Imana ravuze ngo ibyo bituma umwami Hezekiya n'umuhanuzi Yesaya mwene Amosi basenga batakambira iyo mwijuru. Ibyo byatumye usenga nibyo Uwiteka araza kwitaho. Ibyo bitumye udasinzira biguhangayikishije. Ibyo byose uko bingana nibyo Uwiteka araza kwitaho. Nibiki byatumye umwami Hezekiya n'umuhanuzi Yesaya bajya imbere y'Imana? Senakeribu yagambire kubatera umwami wa Ashuri. Yesu ashimwe. Babonye abateye baravuga ngo nta yandi mahirwe dufite, hari icyatuma dushaka Imana. Ubu hari ibibazo tugira, Yesu ashimwe, ntitujye gushaka Imana, ariko hari ibindi bibazo tugira tukajya gushaka Imana. Haleluya. Baravuga ngo dushingiye kuri iki kibazo tubona, dushingiye kuri izi ngabo tubona, dushingiye ku mitwe y'ingabo iduteye, nta yandi mahirwe dufite, nta kindi gisubizo, nta bundi butsinzi uretse kujya gushaka Imana. Hari indirimbo iri kumfasha muri iminsi ivuga ngo intsinzi. Intsinzi. Ya Ben Nashanzi. Insinzira hari mutima wetuza. Yesu ashimwe. Insinzi. Insinzi. Insinzira hari mutima wetuza. Yesu ashimwe. Kubwira umutima ngo utuze, ubwira umutima ngo utuze, insinzira hari. Yesu ashimwe. Haleluya. Hezekiya n'umuhanuzi Amosi ngo nta yandi mahirwe dufite, tugiye gushaka Imana. Amen. 32 ku murongo wa mbere haravuga ngo hanyuma y'ibyo no hanyuma y'uwo murava yagize, Senakeribu umwami wa Ashuri araza atera i Buyuda, agerera yerekeye imidugudu igoswe n'inkike yibwira ko azayihindurira. Uyu mugabo Senakeribu yari afite ibigwi, yateye amahanga n'amahanga, arimbura amoko n'amoko, arimbura abantu n'abantu, anyaga ibintu n'ibintu, ngo hanyuma y'ibyo arongera arahindukira ngo noneho ngiye gutera n'Ubuyuda kwande kwa Hezekiya, ngo yibwira ko azahihindurira. Buri hari ibintu bidutera disi nabyo byibwira ko. Yesu ashimwe. Azamura ingabo aravuga ngo ubwo nakoze aha ngahafata, ubwo nakoze aha aha nkafata, ubwo nishe uyu niyongeza uyu naheruka nuriya ngashingira nuriya, noneho ubu ngubu nerekeje kwande kwa Hezekiya. Haleluya. Ngo azamura imitwe y'ingabo. Hezekiya abibonye ashya ubwoba, mbere y'uko ajya gusenga abanza kubwira abantu be, ahamagara abantu be arabakomeza. Ku murongo wa 10 abwira abantu be ngo nimukomere mushikame. Yesu ashimwe. 27:8 nimukomere mushikame, nimutinye kandi nimukurwa umutima n'umwami wa Ashuri cyangwa ingabo ze zose ziri kumwe nawe, kuko iyo turi kumwe ikomeye iruta abari kumwe nawe. Araba ngo mu ruhande rwe ari kumwe n'amaboko y'iki y'umubiri, ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Uwiteka Imana yacu, niyidutabara ije kuturwanira intambara zacu. Ngo nuko abantu bishingikiriza ku magambo ya Hezekiya. Ibiturwanya ni ibinyamubiri, ibiturwanya ni ibiremwa, ariko iturwanirira ni umuremyi. Yesu ashimwe. Ibiturwanya byararemwe. Hezekiya
mu maboko yabo ari kumwe n'ibinyamubiri ariko mu ruhande rwacu turi kumwe n'Imana data isumba byose abantu babyumvishe baratuza baravanga ahwi ubwo witeka ari mu ruhande rwacu umubisha wacu ninde ubundi giteye abantu ubwoba nuko nta makuru bafite haleluya kandi kintu shimira Imana yafasha makuru yacu yahisha abantu igituma bahubuka bagiye gupfimura gihe nuko nta makuru bari badufiteho igitu kuko batumenyera batatuzi babona tuvinda imwe bakabona duturanye bakabona dukorana tukambara amapantaro nkayo bambara tugahira ku masoko ameze nkayabo bakagira ngo turi kumwe turatandukanye cyane Yesu ashimwe haleluya amakuru yacu Imana yahisha abanzi ba nta makuru bafite ntago bakwiba bafite amakuru ntago umuntu yava hano ngaje gushaka uburozi Nigeria bwo gutwara umugabo wawe ntago umuntu yava hano ngapfusha itiki ubusa ngo je Tanzania urajye hese Yesu ashimwe nje magarariwe n'uwiteka ugiye gushaka icyaremwe n'Imana yanjye urumva uzambasha wowe urashaka kwica umwana uburozi bw'ico umwana ugiye kubushaka ku muntu waremwe na se akumuri hano urumva byasho hari umuntu ubuwaza kunshaka uburozi bwo kwica umwana wanjye ntago bishoboka barahindukira ku bantu baremwe n'Imana bakajya gushaka ibintu byica abantu b'Imana ntago byashoboka babaye bamenye Imana yabo babishyira hasi ariko Imana abahisha iki amakuru washyize ibanga ryanjye nawe maso y'abantu amakuru bafite Senekeribu ari harahaza arangije areba abantu bise areba abantu b'Ibuyuda ngo Senekeribu umwami wa Ashuri aravuga ati mwiringiye iki kibatera gutegereza kuzagoterwa i Yerusalemu mbese Hezekiya nabashuka ngo mwicwe n'inzara n'inyota akavuga tuwiteka Imana yacu izadukizamwa amaboko y'umwami wa Ashuri atangiye kubakanga 13 mbese nimuzi njewe nabasogokuruza abanje amen haleluya haleluya dutandukanye nabantu burari ibintu bavuze Imana niyo umuntu kugitike hari gihe ikintu kiza kigafata uwo muvindi imwe kikibwira ko kizakwiyongeza Yesu ashimwe kuko cyafashe sogokuru kigafata umukurikiye kigafata so wanyu kigafata nyoko wanyu kigafata mushiki wawe kikibwira ko nawe kizakugenza nk'uko cyabagenje ariko ndagutangariza nitumeze nk'abandi bandi baracenye ariko twe ntabwo tuzakena bandi baracenyutse ariko nje sinzakenyuka abandi nibakize ariko nje nzakira abandi nibageze kure ariko nje nzagera kure hari ijambo ryiza umushumba yavuze namaze kumenya ikintu bita kwicomo bajya mu maraso bagasanga simbayo bakashakira wenda aho nashatse bagasanga naho simbayo babona mba kwa Kristo akavuga ati ara nawe uvogera nimwegera urapfa mana ishimwe arabakangisha ababwira ibigwi by'ibyo yakoze haleluya haleluya ngo mbese nimuzi njyewe nabasogokuruza banje ibyo twagirira amahanga yose yo mwisi zakarana arivuga ibyo akora nabasogokuruza be barabikoraga ibyabo ni ugutoteza kugera mu gisekuruza cyabo biva ngo natwe gutotezwa bishobora kandi niko biri biva mu gisekuruza bikatugera abiyemera bamati twe mu mateka dufite mu mbaraga dufite ni mufite amakuru ibyo twebwe nabasogokuruza twakoreye amahanga yose Imana ishimwe uburwayi ufite nubwo ufite izina nk'ubw'abantu ariko muri we ntabwo umeze nk'ubw'abantu Yesu ashimwe haleluya mureka avuga ko idakira wowe uvuge ko ikira biterwa naho ukomoka naho ucometse ngo kuko bavuze ngo
oya ntabwo diabete ikira, kanseri ntabwo ikira, oya ibi ntabwo bikira, mubwira ngo biterwa naho ucometse. Yesu ashimwe. Wigenda mu kigare uvuge ngo ya nzabaho nk'imiti, nzabaho nerwa inshinge, nzabaho bimeze gute. Aha, ushobora kububesha abantu kucometsaho, ariko ahantu ucomete nta muriro urimo, cunga neza. Ucometse hehe? Haleluya. Haleluya. Kaje genda abantu, oya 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 oya. Abantu bamwe babonye abantu bambuka inyanja, Farao na wagira ngo na waracometse, arabakurikira n'amagare, atubwo bambutse inyanja bakayicamo hagati, natwe twahitambuka bigakunda. Barakubeshe. Aha abandi bapfira tuhanyura twemye. Yesu ashimwe. Afata ingabo zarazishuka ati ariko mu butayu habonetsemo inzira. Inzira yo mu nyanja si ya bose. Hari abantu bagira inzira mu nyanja, hari abantu bagira ibyo kurya byo mu butayu, hari abantu bagira amasoko mu butayu, ariko hari abandi batagira na kimwe mu butayu. Umuntu acometse. Gukomera ni imbaraga ni bya Yesu. Saba cyo no kunesha nabyo nize. Tantiriro ni herezo ni uwiteka arakomeye. Haleluya! Nimba warasobanukiwe ahantu ucometse, ufite ubwoba bwe. Uzitari nko kugufata uri umukuru w'umudugudu bakaguhindura perezida wa repubulika, ukajya gushaka umuntu umupagasi w'umuzamu wo mu muhanda ngo nakurindira izamu. Kandi uhishura agaciro ufite umenya abakurinda ngo uko bameze. Wewe warimuwe, wateretse mu mwanya w'icyubahiro, ariko intekerezo ziracyari hari. Vana intekerezo zawe hari uziterure uzizane. Haleluya. Denga rumuntu atoraguye amadorari ijana ngo yirirwa azerenguruka azerera asabiriza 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 kubera ko icyo afite atazi icyaricyo. Batubundi bundi ibintu ufite nta amafaranga cyangwa asaba amafaranga. Akomeza asabiriza ati wampaye wampaye. Basi magace nkawe ndabaga kwakiriza kwa karuri rwanga cye. Wampaye igiceri. Kandi abitsa idorari ry'iki? Kutamenya we. Turacometse muri Kristo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Niyo mpamvu biba ngo twebwe yo tugeze mu muriro ntabwo dushobora gusha. Twagera mu muriro nk'uko abandi bawugeramo. Twaca mu mazi nk'uko abandi bayacamo. Twanywa ikintu cyica nk'uko abandi bakinywa. Ariko ibyo byose nta bubasha bitugiraho. Kandi dufite umubiri nk'abantu, dufite amaraso nk'ay'abantu, ariko ibi bicyo ntabwo bitwica. Ucometse. Mugabo arabatira Imana araba ngo twebwe n'abasogokuruza bacu. Yesu ashimwe. Aramubwira imana z'amahanga yo mu isi hari ubwo zashoboye gukiza ibihugu byazo amaboko yanjye. Ubu ni Sanikaribu 3:14. Mu mana z'amahanga basogokuruza banjye barimbuye rwose. Ni imana ki yashoboye gukiza abantu bayo amaboko yanjye bikabemeza? Bikabemeza yuko iyanyu mana yabankiza mwebwe. Yesu ashimwe. Ariko uyu mugabo ibintu avuga ku giti cye yumvaga afite ishingiro kuko afite ibigwi. Yesu ashimwe. Afite ibigwi nubwo imbere yabo bibwira n'imbere y'Imana avuga ahagaze imbere, ariko ku giti cye ibigwi avuga biragaragara. Yesu ashimwe. Ni iyihe mana yabemeza ko mwebwe mwakira? 15 ngo nuko rero Hezekiya ye kubabeshya ngo abashukashuka cyo kandi nimumwemerere kuko ari n'impana y'ishyanga ryose n'ubwami bwose yashoboye gukiza abantu bayo amaboko yanjye n'abayabasogokuruza banjye nkanswe imana yanyu ngo maze n'abagaragu ba Sanikarebu nabo bifatira andi magambo yabo batuka Uwiteka na Hezekiya. 17 ngo kandi Sanikeribu yandika inzandiko zo gutuka Uwiteka Imana ya Isirayeli no kuyisebya ati nk'uko imana z'amahanga yo mu isi zitakijije abantu bazo amaboko yanjye, niko n'Imana ya Hezekiya itazankiza abantu bayo.
maze abo bagaragu barangurura amajwi arenga mu Ruyuda Yesu ashimwe bahindura ururimi rwabo babatuka mu rurimi noneho bumva. Haleluya. Barangurura amajwi mu Ruyuda babwira abantu b'Yerusalemu bari kunyice ngo babatere ubwoba babakura umutima babone gutsinda umurwa. Bavuga Imana y'i Yerusalemu bayigereranya n'Imana z'amahanga y'isi kandi zararemwe n'intoki z'abantu. Tangazo rya mbere ni ukuri ibyisha abandi ntabwo bizakwica. Ibyisha biwanyu ntabwo bizakwica. Ibyisha umuturanyi ntabwo bizakwica. Mu bajene bapfanje ntabwo ndimo. Mu bajene barimbuka ntabwo ndimo. Mu babimbwa ntabwo ndimo. Mu bacena ntabwo ndimo. Nubwo ibyo bigwa ibihari, nubwo aya mateka hari Senekaribu yakoze, ariko nje sindi muri aho. Arabirata arabivuga, arabivuga batuka Imana. Twasonije muri bango ibyo bituma Hezekia n'umuhanuzi Yesaya mwene Amos basenga batakambira Imana. Yesu ashema. Atuwiteka twaje nkuko twaje. Ibyo koko Senekaribu avuga nibyo. Yishe kwa kanaka tureba. Haleluya. Ee yarwaye kanseri twese turabizi twaramusuye kwa muganga. Yarapfuye n'ukuri niyakize. Na wawundi duturanye naye byamubayeho. Na uko mama macu naye byamubayeho. Na wawundi byamubayeho. Yeye byose kavuga ravuga ravuga abo byagiye bibaho. Haleluya. Ariko twebwe dore bitugezeho. Ariko Imana yabo siyo Mana yacu. Uburinzi bwabo sibwo burinzi bwa. Uwiteka turagutakambiye. Nubwo ibyo byabishe twe turasenze nibitugereho. Imana yumva gusenga. Imana yumva gusenga. Nababwiye ngo hari ubutabazi bw'ibanze bwihutirwa. Senekaribu yazamutse umusozi yiteguye gutera. Ntabwo heze cyakeneye gutabarwa umwaka utaha kuko umwanzi yahagurutse. Icyo akeneye ni ukuboko k'Uwiteka kumukiza umubisha we. Imana yohereza marayika wayo. Haleluya. Haleluya. Imana yohereza marayika wayo atsemba abagabo b'intwari, atsemba abagabo bakomeye, atsemba abagabo b'ingabo mu gihugu cya Ashuri. Bari bagurukiye kurwanya nde Hezekiya. Muri aya masengesho muri uyu mugoroba, Imana yohereze marayika wayo amanukira gutsemba, amanukira kurimura mu izina rya Yesu. Yesu ashimwe. Ntabwo utaha uko waje, Uwiteka Imana yohereje marayika wayo. Ntabwo usubira yuko waje, Uwiteka Imana yohereje marayika wayo. Haleluya! Nyiciriza haleluya! Nyiciriza haleluya! Haleluya! Ngo nuko umwami wa Ashuri Senakeribu abonye ingabo zipfuye akorwa n'isoni arahindukira avuga ngo kabaye akizwa n'amaguru. Ageze mu rugo iwe abana yibyariye bamusogota inkota. Ntabwo Imana iri bukemura ikibazo gusa, irakemura n'inkomoko y'ikibazo. Bishatse kuvuga ngo gusenga kwacu twasenze twicomora muri karande gufite umumaro kandi kwageze mu ijuru. Ntabwo Imana iri bukemura ikibazo cyawe, irakemura ikibazo igere no ku isoko y'ikibazo kugira ngo kitazongera kuzura umutwe. Abo yibyariye imbuto zamuvuyemo ziramusogota ziramwica. Haleluya. Haleluya. Abana yivaniye mu nda ubwe ku giti cye bamutera inkota. Ibyo bishiriraho Yesu ashimwe. Haleluya. Haleluya. Somera ku murongo 23 aho ngaho. 23 nuko benshi bazanira Uwiteka amaturo y'Yerusalemu. Nuko benshi bazanira Uwiteka iki? Amaturo. Kuki bazanye amaturo? Nuko umwanzi wabo yakurweho. Dufite abantu bafite umutima ushaka gutanga, bafite inzara n'inyota byo gutanga, ariko batagira icyo batanga. Ariko uyu mugoroba umwanzi agiye gupfa, agiye kuvaho, ariko kugira ngo hariya babango ngo tugiye kwitanga, tugiye gukora iki? Ukambara neza, wambaye neza, uberewe, umwanzi akaguteza ikimwarusha utibye.
zo kwaguka mugere washira mu kibo kuko nabo bimenyishije ukumva ikimwaro mbe nico nta kindi cyumva nuko ufite umutima wo gutanga kandi wo utanga atari kubera iki unezerewe iki imana Hezekiya yesu ashima amaze gusenga umwami wa Ashuri apfuye ngabantu bagira gute bamuzanira amaturo nuko abantu benshi baturu witeka amaturo Yerusalemu baturu witeka amaturo Yerusalemu na Hezekiya umwami w'Abayuda na Hezekiya umwami w'Abayuda bamutura ibintu by'igiciro cyinshi bamutura ibintu by'igiciro cyinshi bituma ukomera imana amashimeje cyane haleluya imana abantu bayituye amaturo menshi na Hezekiya umugaragu w'Imana haleluya basta buri ari igihe umwanza dutsikamira tugapfa n'umurimo w'Imana ugapfa Yesu ashimwe ariko abantu bazana amaturo tuwiteka we tukuzaniye amaturo Hezekiya we nawe tukuzaniye iki kuko umwanzi wacu wari turi ku mutwe yakuweho ntabwo uzongera kuza mu nzu y'Imana imbokoboko haleluya ntabwo uzongera kuza mu nzu y'Imana imbokoboko bizashimwe haleluya ngo nukweze cyabigenda bite nuko na Hezekiya umwami w'Abayuda bamutura ibintu by'igiciro cyinshi bituma yogezwa imbere y'amahanga yose uhereye icyo gihe simukundi ijambo ry'Imana reka mbivuge ndeba iyo message ni hano haleluya abantu bazana amaturo bayatura nde uwiteka bagera kwa Hezekiya bagira gute ayo batuye kwa Hezekiya tuma bigenda gute atuma Hezekiya yogezwa haleluya mahanga haleluya bituma Hezekiya yogezwa Mani rahambaye noneho ndakonfirme haleluya bituma Hezekiya yogezwa nsigaye nigira amatsiko y'ahazaza hanjye ukuntu hameze Yesu ashimwe mba mwumva makumbuye mafitiye inyota banumve nkumbuye kuryoha none no birandenga sinda haryo hari kuburyohe bw'ahazaza buranyishe hari umuntu ufite amerwe nje mfite amerwe yejo banumva isukari yejo hari uburyohe bw'ejo muri make hari ibintu narambara ejo ariko mbagenda numva ameze nk'ubyambaye hari ibintu nararya ariko mbagenda mbyumva mu kanwa ndimo ndabirya bivongwe njewe nageze ejo kandi ndacyari hano abashakira hano ntago bambona kuko nageze ejo haleluya ntabwo ngihari muntu wabanga ngo kuko umwami imana zanabara muri cyo gituma namwa ubundi nakamwaye ariko kuko azantaba nta nubwa nabaye ariko azagira gute azanaba naratabarwa rero ndagenda nkufite nkudafite ikibazo nubwo ibibazo bihari hari ibyakamwaje sindatabaro ariko sindamwa bituma ngenda nk'umuntu wageze gute watabaho Imana ishimwe tugiye gusenga rero haleluya tugiye gusenga Imana turasoma muri Esite bice bine haleluya Esteri bice bine
murongo wa 10 niho tugiye guhora nakubwiye ijambo dutangira ngo uyu munsi ufate muri konyumva ntabwo uzigera wongera kugaruka dusome mu izina rya Yesu Esther bice mirongo wa 10 umutwe w'amagambo uravuga ngo Esther yihara yemera guhara Esther yihara yemera guharikwa bene wabo maze Esther atuma Hataki ubutumwa kuri Mordekayi ati abagaragu b'umwami bose n'abantu bo mu bihugu by'umwami bazi yuko umwami umuntu wese umugabo cyangwa umugore usanze umwami mu rugo rw'ikambere adahamagawe hariho itegeko rimwe gusa kuri bene uwo aricwa keretse umwami atunze inkoni ye y'izahabu bisobanurwa ngo akire ariko njyewe maze iminsi 30 umwami atampamagaye ngo musange amen hari amatangazo yamanitswe ko bagomba kurimbuka bayuda bose bagomba gupfa kandi n'igiti cyamanitswe cyo kubamba honde nyirarume ariko Esther igiharimo ni kimwemerera gutabarwa wakamutabaye ntabwo ari mu minsi yo guhura nawe ntabwo ari mu bihe byo kumugera mu maso yaramaze iminsi 30 adatunguka mu maso y'umwami mbega kaga n'umwami kazi ariko hari itegeko riba ngo utungutse imbere y'umwami adahamagawe atari igihe cyo guhura n'umwami bamukureho niwe wakarokoye abantu nibuze yakajya imbere y'umwami nk'umwami kazi arabwira ati nta yandi mahitamo dufite bene wacu turapfuye turashize kuko ndi mu minsi itari yo gutunguka mu maso y'umwami imana yacu nihabwe icyubahiro pastor yavuze ijambo ryiza yavuze ngo hari igihe uhamagara mwene wanyu ngo agatagira ngo iyi ni ineshamutwe ngo kandi icyo usengera yakagikemuye ariko iyo bavuga amagambo y'imana muzi imana mwese murayumva mukazirikana mutima yesu ashimwe ese abangu undi muntu twagahamagaye n'uyu mwami uri ku ngoma ariko iminsi ndimo ntibishoboka nimujya imbere ndabura ubuzima haleluya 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 bahita bamenya icyo bita gushaka imana netiwaka z'umwami ntiziri gukora iza bene wacu ntiziri gukora hasigara inzira imwe yavuze ngo ntabaza ndagutabara muzashaka mu mbone basigara nicyo Yesu ashimwe Imana ishimwe abari yo ngingo yonyine basigarana babate genda atuma Hataki genda ubwire Mordekayi ntabwo byashoboka ninge wakabarengeye ariko sinabarengera kandi nanjye watuma mbarengera ni umwami ariko iminsi turimo si yo guhura nawe Yesu ashimwe haleluya burana nakunze abisirayeli cyane bageze mu butayu bahishura imana yabo barebye ibintu imana yakoze bavana kwa farawo icamo inyanja kabiri baravuga ati ariko imana irakomeye bageze mu butayu ibakubita amano baravuga ati ariko imana irahambaye Yesu ashimwe babuze amazi bakubita amazi yo kunywa baravuga ati imana ntabwo isanzwe babwira Mose ati tumaze kwisobanukirwa no gusobanukirwa imana yacu yibwire ko turambiye imana turashaka inyama uzimamvu basa kwizera bari bahishura imana yabo mu bundi buryo nubwo bazatse bitotomba ariko baravuze atoke dushingiye ku byo yakoze nubwo turi mu buta twahindurira indyo Mose yibwire turashaka iki amaso yabo yari yahumutse Yesu ashimwe Esther rero amaze gutuma kuri Mordekayi ngo basanga nayo ndi mwanzuro Mordekayi ngo atoke dufata itatu ingahe dusenge duhamagara Imana haleluya kuko nta kizabu kuzabuza abayuda gutabarwa bakora ayitatu barasenga Yesu ashimwe ibice bitanu kasome vuba bukeye ku munsi wa gatatu Esther yambara imyambaro y'ubwamikazi
ajya mu rugo rw'ingombe rw'inzu y'umwami ku munsi wa kangahe wa gatatu basenga kandi umwami yari yicaye ku ntebe y'umwami mu nzu y'umwami areba mu muryango nuko umwami abonye umwami kazi Esteri ahagaze mu rugo Esteri amutonaho yasashimwe haleluya haleluya agira gute amutonaho bivuye mu gusenga akabantu badasenga baragowe kubona umuntu ufite uburanga cyangwa ufite bwiza kwa n'umwango umuntu ngo ni igisa ariko utagira imana usuka gahinda akakwica isashimwe haleluya haleluya abantu badasenga baragowe agitunguka imbere y'umwami ijambo yavuze ngo amutonaho haleluya umwami atunga Esteri inkoni mumvugire ngo amen yizahabu yari afite mu ntoki Esteri ahera ko yigira hafi akora ku mutwe w'iki w'inkoni cyo nashaka gatatu amen Nuko umwami aramubaza ati urashaka iki umwami kazi Esteri hari akabaza haleluya cyangwa icyo usaba ni igiki ndakiguha naho cyaba umugabane w'igihugu cyanjye haleluya naho cyaba umugabane w'igihugu cyanjye urashaka iki ndakiguha mu maro yo gusenga urashaka iki ntaravuga Yesu namubwi ntarugasavuga niba yavuga ngo ndagushaka mu nkera Yesu ashimwe ndagushaka kuza mu nkera mu gitaramo akabwira n'umugaragwa witwa Hama akaza tugatarama urashaka iki ntakiguha nicyo uri gushaka imbere y'Imana tekereza ugakumasa utekereza nicyo uri gushaka imbere y'Imana Nicyo uri gusaba Imana? Ese wamenye ko uri gusaba Imana? Wamenye ko uri imbere y'Imana? Hallelujah. Hallelujah. Mana mama amafaranga yo kwivuza. Wahebwika gukiza se. Wamaye tike mana ndashaka bansanzemo indwara. Ndashaka kujya mu Buhinde. Ni kuri diabete igeze kuri. Wamaye tike. Wamaye barukore dukuri fondere tumujyane mu Buhinde. Itanga itike si itanga umutese. Abavura harase ni nariye kubikorera hano. Yesashimwe. Haleluya. Uri gusaba iki imbere y'Imana? Urimo urasaba iki? Dore ubwo bavuga. Urimo urategeka ngo ngese ubu ngo byakunda, byakunda nyine. Ndabwo ukundi uri gutekereza ngo byakunda. Bantu umutima we murunga bangaho. Yesashimwe. Uri gusaba iki? Imana ikuvuga ngo urashaka iki ntagikora wowe? Urashaka iki? Naho cyaba umugabane w'igihugu cyane nakigu urashaka iki witeguye guhabwa witeguye guhabwa haleluya urashaka iki hari ikintu cyageze kumbabaza kera nagiye gukora ahantu ahantu baramaze bamakazi Yesu ashimwe naza hariho noneho umunsi wo kujya gukora mbanza no kubasuzugurana nababwira nabi noneho baramaze ati twahuye ndabwa ah njyewe ntabwo ndizoga basogongera makazi cyangwa mugatware ati basi tubwira amafaranga pfa kuvuga amafaranga mbonye maca ariko umunsi wo guhura ngo bame kavance ngiyeyo nsanga mbere y'uko ugeraho ngaho hari abantu babanza kugusura buri ibintu saba harababanza kugenzura harabamarayika babanza kugenzura kubikwiriye nabwo imana arinjije yafata miliyoni ngo yigutereke mu maboko ikubona gutyo te nibishoboka kuko ari igikure bati nguhaye miliyoni wowe ushobora guhita unasara wahita usara nguhaye imodoka wahita usara nahita nkubura kavuga ati okay ntacyo kanga kubite des umenye ko nduwiteka kandi ngira neza ariko ntibyo bina miliyoni nzayirenza ariko ndaba ngutwara gake gake nimujya mubabona se ubona akazi ntazagaruka
Yesu ashimwe. Umunsi ubanjirije mura n'abagabo baza kundeba. Baje mageze mbona imyenda bambaye. Aleluya. Nshaka kwiruka. Ko yari inteye ubwoba. Ndavuga nakoze iki naribye narangira kwishakamo ikintu nakoze. Ubwo twavuganaga namwe ati ninge twavuganaga nitwa kanaka. Uriya ni kanaka, uriya ni kanaka, uriya ni kanaka. Burari imyenda ubona ugahita umenya aho yavuye. Yesu ashimwe. Haleluya. Buri imyenda y'abanyeshuri igaragara nka uniform ariko ziratandukanye. Ya primaire na maternelle na secondaire umenya kubitandukanye. Ndavuga ni byanga byakunda ndapfuye tu. Banjyana ahantu turavuganye birasoza ndataha. Njya gukora ka kazi. Inshuti zanjye zose zambonye nagiye gukora ka kazi. Kamwe navuze amafaranga nashobora kuvuga nyababwiye namwe mwarira. Uwamenye wese ko nagiye yararagamo amagara. Twamenya amakuru. Wagiye y'umusa. Gira kantu nyoherereza. Basi gura kantu. Uzimpamvu bivuga bamenya ahantu nageze ahariho. Njya nkunda gutanga urugero ngo ubumwese mumenye ko bamamagaye mu rugwiro. Telefone gasona hano nkayitaba. Ukamenya ko bavuga ati ndashaka guhura nawe ngwino tuganire ndashaka gukorana nawe hari ibintu ushaka kuzajya ukora bamwe muri mwe mwagira ibyiringiro by'akazi mutabisengeje abandi mwatangira kwa kanimero zanjye kubera iki mumenya aho ngiye hari ibintu mutasengera kwa ati dufite yonde rugaba ariyo kuko ubizi ko nahageze akagira ugusubiza inyuma wabaza umuntu ngo ariko rugaba akorera he kubera kuzi ko wamenya umuntu uri imbere uwo ari we Yesashimwe. Imana iri hano muri kwirewa. Murimo murayumva. Erega tugiye gusaba tugiye gusenga ndi gutegura umutima wawe. Noneho ngiye ikintu cyambuye agahinda karanyishe mu mutima. Numvaga nakwishuza nabyihura aramarira iki se. Namenya ahantu. Yesashimwe. Nagiye narahinjiye ndakangarana. Ndakangarana abo duhuye n'abahakora umuntu akajya mwe ati peti urakize akankora mu ntoki. Ku mutima ndaba ngo iyo menya ko ndi buze hano nakabaye nahinduye intekerezo zanje nkaba navuze ikintu gifite ireme niyo mpamvu umuntu wahishuri w'Imana ajya mu yitatu agasenga asaba miliyari utaramenya Imana no gukomera kw'Imana akamaririndwa asaba bitanu burya umuhanga wahishuri Imana yakumvisha aravuga atacira bitanu uva muri ibyo mfasha twinginga Imana inyihere miliyari Haleluya. Mfasha. Ngwiyisakuriza, ngwiyije akira bitanu mfasha twinginga Imana. Yahishuriwe yari imbere. Nange iyo mishurirwa nabimenye izo igihe cyararenze. Kandi abandi bari kuvuga ngo urahiriwe ugize amahirwe. Icyababwira nshuti zanjye. Ko navuye nakintu ufite. Wonda ahantu ujya gukora nibuze ukabona tega ka taxi voiture bati ndabyimye ariko nagiye namaguru kuko nta modoka ari yemere kwegera ahantu njya gushaka ipikipiki kandi mvuye ahantu Yesu we ariko aya mahirwa agaruke mu izina rya Yesu aya mahirwa agaruke Imana igitanga amahirwe ya kabiri iguha amahirwe Yesu ashimwe ndataha ndavuga ati kabisa kabisa witeguye kwakira tugiye gusenga njyewe ngiye gusenga niyeza mbwira Imana ngo nyeza gusa noneho umushu araza nimba ari ukuterekamo nimba ari ukukwicazamo nimba ari kubifungiramo karuvati ukomuka muyobora niko ari budusengere Imana ishimwe ariko navumbuye ibanga Imana igiye gukora irongera igatunganya cyane njye kubwira Imana nyeza Wanzu nyetse kuko na muntu warura ibiryo kwisahaniraho umwana niyo baba babanje kwiriraho urabanza ukagira gute ukayose kabona gushyiraho irindi funguro haleluya tujye kwiyeza gutyo kandi aho haravamo ikintu nama nagiye gushaka risa arambwira ati no ntabwo ngiye mvuga mu ndimi sinduzura n'umwuka mwinshi na n'ikiganza ndi bugushireho mbare gatatu genda bibire hari akarindwe uravamo ibembe byagiye ngo narinzi kuri buzemba zemba zemba ukavuga mu ndimi nyinshi none ngo ngende ni muturushuruzi samwe ati simvugana nawe manuka wibire karindwi
uravamo wahumanutse tugiye kubwira imana itweze n'iyo sengesho nsenga nimba araho utanizerwa mu maso y'imana imana yongere kugirira icyizere yesu ashimwe nimba hari ahantu hari intege nke hatuma utacira icyo kintu gikomeye imana yongere ihubake ari kugira ikintu utahana uzi kuba ibintu bikubereye ubikwiriye ariko yakure bikabona ntabwo ukwiriye ntabwo urashyika nukitotombe shaka imbaraga wishaka kurenga esikariye nta mubyeyi wafata umwe inota ya bitanu ngo ahe umwana imyaka ibiri ngo najye kugura isukari ku muhanda nawe ubaho ariko igiceri cy'ijana wakimura bati niyo bagitwara nta birenze ariko bitanu wigira wowe urabizi ko uracyagiramo akantu k'irari uracyacumuzwa n'ijipo ngufi uracyafite ibintu bimeze gutya igukubita imodoka ndugu korari zakubona erega dufite abantu babaye ibigoryi kubera kugwiza ibisa nk'imigisha dukeneye kubanza kuba abantu bashyitse kuba abantu buzuye haleluya iki kintu ni kukivuga cyane sinzi impamvu mukakima hari igihe uza hano usengera umugabo ngo mana mugabo wanjye mumpera akazi ariko mbere yo kumusengera akazi banza usabe umwuka w'imana muha agakiza kubera ko ari igihe akazi kaza umushahara wakwinjira mu rugo yakure bakicuza impamvu yagushatse ubundi umugore w'igikara mugufi ubu ntagushatse ndeba he kandi amafaranga ataraza yakwita agashushu be sibyo ariko amafaranga amweretse ibindi bindi nkunda imana ko imenya ibidukwiriye hari ahantu wiyumvamo hatuma udahabwa yesu ashimwe aho niho tugiye gusenga nshaka kwicara hasi n'umaca imana niyo kubaho haleluya bwira imana ngo mana we nyubaka n'udukange twabonye abandi babibonye babivamo bitubeshye yesu ashimwe nyubaka utame iki cyubahiro ejo nkabyimbana abantu haleluya uzi gusengana n'umuntu umwingingira ngo mana mutabare nawe arira yamara gutabarwa yagucaho akubwira nta gusura wajya nko kumusura agafunga igipangu murase baba boze ntubabwire ko duhari ubwibone yesu ashimwe haleluya nimba se bagusengera wahabwa ibihumbi ijana no kuzana icyacumi cy'ibihumbi icumi ukakirya niguha miliyoni bizagenda bite itorero urarihombeje umushumba umutwariye imbaraga nimwabonye ibyo yaba biri hano yesu ashimwe urariye uragiye none ngo yongere erega bamwe muri mwe yaranabahaye imaze kubaho ibyo mwakoze murabizi byarabacanze kuko muzi ko nta yindi nzira niyo mpamvu mwagarutse yibwire ngo nyubaka yewe niteguye kwakira ariko uwiteka banza unsane mbonye abagabo uzamuye bahinduka ibigoryi mbonye abagabo uzamuye nabo bahita bizamura wahamagara ati iwacu umuntu yarwaye waje ukamusengera mufite amadorari igihumbi aho nimwohereze vewiti ntabwo njya amavuta yanjye ntabwo agenda ku ipikipiki kandi izo mpano nta soko yaziguzemo si nyirasenge wazimuhaye byavuye mu nzu y'imana ariko kugira ngo azansengere shatwara aririmbane kuko yahawe imana ngo nimutegere taxi voiture ngo ntabwo nzana amaguru nimba nzanzamura ngo nkore ibyo bintu nkitwarane bindimbure niba ibyihoreye ikiruta ibintu byose ni ubugingo yesu ashimwe nimba iri kumbona mu cyiciro cyo gutwara Range Rover nziza nkaryoha nkajya nshyira akaboko ku idirishya ariko ikabona sirayi n'izinyuzuraho zo mu mujyi wa Kigali zizankubita hasi nibanzemo imbaraga zo gutsinda sirayi queen rero hari abakobwa batatuvugisha kubera ko turi basakira ariko bimenyekane gato ko hari utuntu wagize urebe bagufollowinga buri munsi mesaje zabo ntiwazikira banzuma imbaraga zo gutsinda abo ubundi ubimpereze kuko harabonabonye babihawe barapfa ntabwo mbabeshye yesu ashimwe haleluya mu bintu bikomeye ijuru rigiye gukora ni uguhindura iki amateka kera nigeze nsenga mushumba nkayambwira imana ati mana mbabarushyira amafaranga kure yanjye
ndebe ko nakizwa kuera kuko amafaranga yazaga narushagaho kugwiza ibyago n'amakuru nambaraga nari fite zo kuyakontrola ni yari menshi ariko mu myaka yange yari menshi kuko ngenda byuka nagiye muri boîte bwa mbere kubyaniga mu gatano primaire nijyaniremera muri boîte cinquième primaire nishura amafaranga njye kwinjira bahitaga super cup hari imbere ya Parma club abantu mwimo mwarabaye muri Kigali ce iremera tukinjira abasekirite n'ababonsa batuzi tukicara abantu muri primaire mu wa gatano ngagura mitsingi nini nkayivanga na Uganda waraje apana kuyinywa yonyine nkabivanga mu kirahure kimwe nimba ari umuntu wanywa inzoga niyumva ibyo bintu vanze nkabinywa kandi ngataha yesashimwe wewe wa mugani wa bishop agakiza ufite ahantu wagakuye kubutwarabonekewe wewe ufite so wagakubwiye kubutwarabonekewe nabaga ku ishuri ntangiye secondaire nagera mu rugo kwa kuri umwana zarananutse ikintu cy'ambere mama yamaga ni primus nziza ifite amapine nicara nkayisoma gato umwana wanje yarakumbuye cyamubimba icara ugisome nayinywa ku ishuri aho nageraga hose kwiga ntabwo nge nishiraga ndibuka ngeze muri secret superior mu nyamiramihigo naragiye bigize saa 5 numva biranze cyaka kirango bitandasohoka ikigo cyacu abazi hari kuri college mbona ko ntihakurya nukwambuka umuhanda imbere hari akabari ndasohoka mpfundura mitsingi magara hanze na uniforme natebeje ndayigotomera preferande ba urya mwana ni muzima cyangwa aramamagara ngibyo ukora urabizi habaye iki se kuya ko ngibyo mfite byarandeze narabikuranye ntabwo nzi ko ari bibi ntabwo sembwa byabyo nzi nimugacira abantu iteka imbona abantu baho bagira mu muhanda hari nababyose mu mashereka none so byawe n'umusinzi ubwo se wonke iki se Yesu ashimwe haleluya nzi ko nakoze ikosa nangiye gukura gato nimba ari umwuka kwamenya ari imbuto ya Kristo yarangezemo ngatema ndi wasi wayigije inyuma numa ya mafaranga kuko nuyama birabi bibazo zikangu bitakwerekwe sinabwiye inyamirambi yana ahantu nzahavuga ubutumwa hariya cosmos ibazi nka yashire ku ruhande nkagenda ngiye mu kazi mama kambwira ngo ndabizi ugiye gukorera amafaranga mwana wanjye uburagaruka kuko arabizi ko ninyabona nzagaruka hashize icyumweru kandi nzataha n'amaguru ibintu rero uri kuririra hari abandi bari kubirirana kandi byuririra ucunze nabi byanakuriza dukeneye kugwiza imbaraga z'Imana baruko Yesu ashimwe ni byiza turyohe dufite Kristo tuye mu mazu meza dufite imbaraga amamodoka meza dufite imbaraga tudacumuzwa ni byiza mugabo umwe arambabaje icyama kazandeba ndi kubivuga arongora umugore wa kabiri kubera amafaranga byarankomerekeje abwira umugore ngo nkubu nagushatse ndeba he kandi babyaniye gatandatu kubera iki agize amafaranga nta mbaraga z'Imana afite ntabwo ashoboye kubijera abagore bari hano hanze barimo daimoni birirwa bacunga bafite amafaranga none se mbabazi nimuza abakobwa ba mu mazo kodeshwa 500 bajya mu modoka meza batagira akazi ese mwibwira ko ibyo bishyura inzu babivana hehe nuza gukubita umugongo ni ubitanga wende uwa warabinywera uramenye mwibwira ko babikura hehe abyuka mu gitondo acunga umugabo muri karitse wazamutse akavuga ati bambwiye ngahembwa miliyoni ese akora muri beneri hari anzavana y'inzu hanzavane wo gusuka buri kwezi hari hari posho akabarira umugabo wawe bien amuhiga bubi na bwiza ariko turabacomora twongere tubacomora baveyo yesashimo haleluya ndi kumva umwuka ariko ari kubaka hani imana iri kubaka yesashimo Mana ushimwe ngiye kwanyimye ibiceri nkiri mutoya ugiye kubima ngo ufite Ushimwe ubu hari nabantu twabonye baje kuririmba kubera ko bakenye bamenye ko hano hakemukira iyo bakashi ntago bari kuza mukabeshe imana ko muyikunze cyane mwakunze ibyayo ahubwo kubera ko mwakunze ibyayo murayibona izabiyereka ibahe nibyayo hashirwa bafite inzara n'inyota byo gukiranuka
hahirwa abafite imitima iboneye mbe nabo hahirwa afite mu mitima yabo inzira z'igisiyoni niyo banyuze mu gikombe cyitwa baka bagihindura ahantu h'amasoko ngabo bagenda bagwiza imbaraga bose baboneka mu maso y'Imana unyotewe ubabajwe n'iki turi kuvanga Imana igiye gukora igitangaza uwasanga wari mu mazu wasanga uri mu mamodoka ni byiza ariko ni imico kuzinukwa kubeshyira binkoreye igitangaza umuntu nakajya amagara ni mu cyumba mubwire ngo ngeze mu mugi kandi ni mu rugo uko yangura uri mirubeshye kandi njye nabifashe nk'ibisanzwe ariko aka karimi kabeshya kandimbura kubeshya bitari bugira icyo nyuma ugeze maze kwambara kandi ngiye muri dusha satani ngo mbere utwo twango batwita inyongobeza bugingo ukagasuzugura ukagasuzugura gitangaza cyambere nuko azina ku busambanye tuvuye muri iteranire Imana ikuzinuye inzoga waba waki ikintu gikomeye cyane uziko ikintu wazinutswe ukizindura no mu bana bawe buri kintu utarazinukwa ikintu ukora wewe ku giti cyawe ugicomeka no mu rubyaro rwawe muzacunga ababyeyi banywa inzoga asomaho agasomya n'umwana ariko umubyeyi wanga icyo kintu iyo asenga akiyukana akirukana no mu bana be kuko azi ububi bwacyo rero icyo uri kwirimbura icyo wivana uri kugikura mu muryango wawe Yesu ashimwe haleluya haleluya icyari cyuririra zibyo nibwira kubagirira sibibi ahubwo ni byiza kugira ngo mbare mu mutima wibizaza ndabakunda sibyo nibwira nzabagirira hari ibintu Imana izi ko bitubereye kabisa irabizi pe irabizi ko bitubereye nimbi kukubwira ngo uzavuga bitumwa icyango ngo uzagenda n'amaguru se bisho irabizi kubikene yavuze ijimu ngo nashatse umuntu wo guhagarara mu cyuho nashatse umuntu ngo uhagarara mu cyu ndashakisha ndamubura ya matwi yanjye buri ama numva ubuhanuzi bwa mbere butavange n'ubu mutima wa hisurya nashatse umuntu ndamubura basi uyu munsi Imana mbona mbona umagarike mu cyuho bene wacu batabara mbona haleluya reka dusenge Imana haleluya tugiye gusenga Imana irisengesho tubego Imana amavuta yawe yo kuzinuka ikibi icyaha gisa nacyo n'inyoso mbi zose kuko ibindi byiza byose ndi kubibona ko yabiteguye haleluya ariko banza mpaguruka dusenge Imana ngiye kwiyeza gutyo twakira umushumba aduheshe kwakira Haleluya. Karaba ugiye kwambara. Ndavuze ngo karaba ugiye kwambara. Subiremo. Karaba ugiye kwambara. Mana y'icyubahiro, Mana ikomeye, Mana nziza. Ciye bugufi imbere y'amaso yawe. Hari igihe nakwibwira yuko niyizi ariko ntabwo niyizi wowe uranzi wamenye naraba n'urusoro mu nda ya mama uzi imigendere yanjye n'imihagurukire yanjye n'imyicarire yanjye nagushimye ko ugiye gukora ibikomeye nagushimye ko ugiye gukora ibihambaye ariko ni imbere yawe mwana kugira ngo utunganye ubu butaka bwiza ugiye kubakamo utunganye ubutaka bwiza ugiye guteramo ibiti utunganye ubutaka bube bwiza uteremo imbuto zawe utunganye ubutaka bube bwiza uharuremo umuhanda uharuremo inzira yawe mu izina rya Yesu Kristo reka untunganyirize kugira ngo nkoreshe icyo ugiye gukora nzi nuko icyaha n'igisa nacyo
nzinukwe kubeshya, nzinukwe irari, nzinukwe ubusinzi, nzinukwe gusambana. Sinsubira yukundi ngo nitwe nyiranzihaneje. Oya, maguhinduka, maguhinduka, ndahindukiye, makuzinukwe icyaha n'igisa nacyo. Mimbaraga zo kuzinukwe icyaha. Mu izina rya Yesu. Mu mutima mushya, umutima uboneye, umutima wera. Mutima ufite inzara n'inyota byo gukiranuka. Icyo ni cyo ngusabye. Amaboko yaramburiye kugira ngo nkomere. Damba amaboko yanjye nkumi imbaraga zo kunesha no gutsinda. Umwuka w'ubwenge ndetse no guhishurirwa kugira ngo nagucumuraho kandi mbashe kugenda uko yifuza kugenda. Urakoze Mwami Yesu. Urakoze Kristo mwiza. Urakoze kugiye kuduha umugisha wawe. Urakoze Yesu. Nkura ku ngeso zananiye. Nkura ku ngeso maranye igihe. Nkura ku byaha bingora. Nkura ku byaha binkerereje. Mu izina rya Yesu. Urakoze Yesu. Tugukomeye amashyi menshi mwami wawe. Haleluya. Haleluya. Reka twongere dukome amashyi menshi. Reka twongere dukome amashyi menshi cyane. Ongera, ongera amashyi menshi tuyakomere Imana. Ongera ukome amashyi menshi ndi kwakira. Haleluya. Haleluya. Kwakira umushumba dusengere tujyagaze. Amen. Twubashe Imana igiye gukoresha yaje kare rwose bishoboka. Amen. Ariko mbonye undi muntu. Muzuko na mama Safa yamaze kuhagera. Abagasa yamaze kwari make. Amen. Hallelujah. Reka tumusengere dutuje twese dusenge Imana dutuje. Mana nyine ibyiringiro, mana ikomeye isimwa ya Yesu Kristo. Kwakiriye umwana wawe, umwana mu rugo rwawe, mukoreshe, duhana umugisha. Amen. Karibu Imana iguhe umugisha. Haleluya. Reka tugihagaze gatoya turirimbane indirimbo n'umwe ndi ku mutima. Reka amazi y'ubuki anembemo. Reka umwuka wera bari uganza ubingora bikambuza amahoro imitwaro yanjye ndayigukoreye. Reka amazi, reka amazi y'ubugingo reka umwuka wera bari uganza ubingora bikambuza amahoro. Yesu we,
kamazi reka mazi yo jingo aneme wo reka mukawera bare uganza muingora bikambuza mba Gira Yesu, Yesu, Yeri Moshikara Masandara Manota, Yesu, Yob, Gira Yesu, Yesu, Oh, Yesu, Yesu. Faro ya chiosa mano toy ki koreji kabusama haleluya imitwaro haleluya ongera gira gutya gato nyikiriza haleluya haleluya Rangurura mazu tangariza bafitini Bwira nabo bose bashaka kwiyahura Dufite imana itabara bayo Iyo dusenze iratwumva Dufite we dufite imana itabara bayo Iyo dusenze iratwumva Niyo yonyine yo kwizerwa Niyo yonyine yo kwiringirwa Ivuze biraba Itegetse birakomera Haleluya! Haleluya! Reka tugire gutya gato Reka twongere tugire gutya gato Sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza mana we sanzuri mwiza yewe mana we sanzuri mwiza Sansuri mwiza mana we sansugira neza mana we sansuri mwiza mana we sansuri mwiza ewe mana we haleluya haleluya reka twongere tumwicare nyikiriza haleluya Haleluya! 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 Tutaricara. Gira umuntu umwegeranye uhereza ukuboko. Umubwire ngo aya mahirwe ugize nurangari. Nubwa mbere nubwa nyuma aje mu buzima bwawe. Ongera ongera mufata rimwe gusa. Bisubiremo. Bwire ngo nurangari. Nubwa mbere nubwa nyuma je mu buzima bwawe ndi hano Yesu ndi hano uyu munsi
uyu munsi mwami nusige amateka yanjye ahi undi hano Yesu ndi hano mwami ndi hano uyu munsi Yesu nusige amateka yanjye ndi hano Yesu ndi hano ndi hano Yesu ndi hano uyu munsi mwami nusige amateka yanjye ahi ndi hano Yesu ndi hano mwuka ndi hano uyu munsi mwami nusige amateka yanjye ahinduke uyu munsi mwami nusige amateka yanjye ahinduke Mwami wanje Yesu uri ngabi ninjira ubwo simbere ninyuma sinjikama ubwo simbere ninyuma haleluya sinjikama na satani Mwami wanje Yesu Mwami wanje Yesu uri ngabi ninjira ubwo simbere Haiwe sinjikama na satani yeye ungose ungose mbere ninyuma haleluya sinjikama na satani yeye ungose ungose mbere ninyuma haleluya sinjikama na satani ungose ungose mbere ninyuma oh sinjikama na satani yeye satani satani kuparumazi Amezi bibazo byinshi haleluya ubufundi no kwigunga ubukene ndetse n'indwara gupfusha no kwiganyira abanzi bahagurutse kundwanya ari ku ijambo ryawe rikangomeza umutima mwami wanje Yesu uri ngabi ari ku ijambo ryawe rikangomeza umutima mwami wanje Yesu uri ngabi ngingira haleluya reka tumwongere icyubahiro mwami haleluya haleluya yicyiriza haleluya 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 Yesu uri mwiza Yesu uri mwiza Yesu ari umuhanzi w'isi ndaririmba nimba ari umugore we nimba ari umukunzi we nimba ari fiance ari imbere ku njye mba numva iyo ndirimbo nayitura Yesu aravuga ngo ndagukunda ndanguku Yesu we rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo kumva naguhobera gusa ngatuza babibwira abagore tubibwire Yesu ndagukunda ongeraho Yesu ndagukunda rimwe na rimwe mbura amagambo mbivugamo Yesu we kumva naguhobera gusa ngatuza Hallelujah! Umura oburushe uremerewe birarangiye witinya ibikugose yakuremye irabishoboye isere isere iha iva amaso ibisigaye izabikora
Reka dukomere Imana yacu amashimwe. Kwicare.